Ese wari uzi yuko mu Rwanda hari umuhanzi ufite imodoka igura miliyoni 500 z'amanyarwanda? Ibyo ndabizi ko utabyizera, ariko ugiye kubyumva aka kanya ubone uwo muhanzi ninde ufite iyo modoka. Bamwe baravuga ngo ni Bruce Melody, abandi ni The Ben, ariko ngiye kukumara amatsiko umenye uwo muhanzi ufite iyo modoka ihenze cyane kurusha undi hano mu Rwanda. Aba bahanzi batanu bose bafite imodoka z'imitamenwa, imodoka z'akataraboneka cyane, ko bakoreye amafaranga menshi cyane. Bamwe ngo ni The Ben, Bruce Melody, ariko uko kuri kose ugiye kukumenya. Ariko mbere yuko dutangira, nimba ugeze kuri iyi channel yitwa Ibyegera TV Show, banza ukore subscribe, ufungure inzogera, ndakwakiriye mushyashya winjiye muri uyu muryango w'Ibyegera TV Show. Aha tugiye kuhita twitangira rero ku mwanya wacu wa 5, ariko banza ukore iyo nzogera uyifungure, duhite twikomeza ku mwanya wacu wa 5, twikomereza cyane. Nimba warangiye subscribe kuyikora, tugiye kwitangira ku mwanya wacu wa 5. Mwanya wacu wa 5 hari umuhanzi yita Riderman. Riderman ni umuhanzi muzi cyane, umuhanzi uririmba injyana ya hip hop. Uno muhanzi rero afite imodoka ihenze cyane kuko igura miliyoni 55 z'amanyarwanda. Riderman, iyi modoka wakibaza ngo ni ubuhe bwoko afite. Iyi modoka yitwa Toyota Land Cruiser. Iyi modoka bayita Toyota Land Cruiser Prado TX Hero. Iyi ni imodoka ku gaciro k'isoko. Twagiye tujya kuri Google turasacinga tugiye ngo turebe agaciro k'iyi modoka. Twasanze rero igura miliyoni 55 z'amanyarwanda. Twikomeze ku mwanya wacu wa 4. Tugiye kwikomeza ku mwanya wacu wa 4, turahasanga imodoka y'umuhanzi bita Meddy. Meddy muramuzi, ni umuhanzi uririmba indirimbo yo kuramya no guhimbaza Imana. Uyu muhanzi wita Meddy akaba bitamubuza kuba afite imodoka y'akataraboneka, imodoka ihenze cyane. Iyi modoka igura hafi miliyoni 90 z'amanyarwanda. Iyo niyo agaciro kayo gahagaze. Twasakishije ahantu hose kugira ngo tubone agaciro kayo, tuza kuyibona. Iyi modoka twakibaza ngo ni ubuhe bwoko. Iyi modoka yitwa Range Rover Sport. Iyi ni imodoka yitwa Range Rover Sport. Iyi ni imodoka igura miliyoni 90. ari kuri uyu mwanya wacu wa 4. Mwanya wacu wa 3 turahasanga bita King James. Uyu ni umwe mu bahanzi bafite ifaranga, agatubutse cyane aragafite. Uyu muhanzi mwita King James. Wakibaza se King James afite imodoka ihagaze agaciro kangana ute? King James afite imodoka yitwa Toyota Land Cruiser VW. Iyi modoka ikaba ihagaze agaciro ka miliyoni 90 z'amafaranga y'u Rwanda. Miliyoni 90 cyangwa 95 iyo iyi modoka ihagaze ugiye kuyigura ku isoko. Urumva yuko iyo modoka nayo ari igitonyoshi cyane, imodoka kuko irahenze. Fasha twikomeze ku mwanya wacu wa 2. Mwanya wacu wa 2 turahasanga umusore yita The Ben. Uyu mugabo akaba ari umugabo wa Pamela, afite imodoka y'akataraboneka. Niyo mpamvu abantu benshi bamuhanganyisha na Bruce Melody, bavuga ati The Ben ufite imodoka ihenze, ariko uyu munsi twasanze ari we uri ku mwanya wacu wa 2. Iyi modoka ihagaze hafi miliyoni 100 z'amafaranga y'u Rwanda. Iyi modoka yitwa Range Rover. Iyi modoka yitwa Range Rover. Iyi modoka ikaba ihagaze aya mafaranga miliyoni 100. Miliyoni 100 ni ihagaze no modoka ya The Ben. Umwanya wacu wa 1 kora sabu, duhite tuhakomeza cyane na like. Mwanya wacu wa 1 mwakira uno mugabo wacu, umuha amashyi cyane. Bamwita Bruce Melody. Bruce Melody umuhanzi uririmba injyana ya Afrobeat, akaba afite imodoka ihenze cyane hano mu Rwanda. Iyo modoka banza utega amatwi wumve ubwoko bwayo. Imodoka yitwa Barabas G-Class. Izi ni imodoka zihenze cyane kuko abantu bazifite ni bakeya cyane. Barabas G-Class, iyi modoka irahenze cyane. Banza ukore subscribe ubundi mwibwira agaciro kayo.
na like. Agaciro imodoka igura miliyoni 400 z'amafaranga y'u Rwanda. Iyi modoka irahenze kuko miliyoni 400 utagiye uyajyanye ntabwo iyi modoka wacyura iwawe. Bruce Melody niwe uyoboye abahanzi bose hano mu Rwanda ku modoka we yitwa Barabas cyangwa se niwe uyoboye cyane, nta no kwirirwa ubitindaho. Ariko nibwo rwa rutonde rw'abahanzi 5. Ariko nimba wanyuzwe kana subscribe, uhita ukana na like, unasharinge. Ndashimiye Eric Byenyera TV show, tuzahura ubutaha. Murakoze cyane.